nkuko ura mubye abisabye bazana abana bagasuza abashyitsi nta kibazo ariko na mbere yuko baza hari agakino twifuje ko bari bubakinire bagiye kuza hano mugiye kureba kare agakino uyu munsi ni ibisanzwe bamari imbere mu ruhano imbere y'imbyaro yombi yateranye none rero twagusabaga ngo uhaguruke utwereke uwo wakunze Kimuranga afite kimenyetso cy'igitambaro cy'ubururu ku kuboko kwe agakino karacyakomeje ahubwo uramwegera noneho umukoreho agatambaro umutwereke twese uregera uwo wakunze Kandi rwose zahera mu cyumba. Kimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisaidira ndetse n'abikinishije twawushyize kuri promotion.
abadamu nabatwa abashize igorora hehe nibibazo byama infection impumuro mpi kubura ubushake yewe n'iby'amavangingo dore ki byo byakemutse kera kubatumenye kwikubitiro umwihari kwa super stamina nimba turamugabo ukagaruka akanyamuneza mu muryango uwayimenye nta ishidikanya cyangwa ngayigereranye kuko iri ariye mukongera imbaduko naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani kuwayimenye hehe no kugenda uhungiye twa ubabara umugongo uzunga isereri cyangwa se ubabara papa boni komo tarimo murongera kuvuga se akare nikakire nikakire ka paparinda eh yana gasize na hari hadawe ari ni yajya kabuko bunahisi aniryamira eh ariko n'ubwo ndi boni ko se bonare duruwa no yunguyu n'ubwo bwohepfo niyo rozine niyo kosi wacu ahubwo kaske karangiye wewe tutaye rwose shakaga kugira ngo igihe kiza cyawe kikugereho ngwino mama ihangane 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 mama ihangane ihangane Thank you.
Angarira gati yawe na nyoko ridasanzwe sembaza papa nati obuki dinda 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 ndabona nta kimushaka kuntangariza uraza gura nibibazo papa ri kuri kuvuga mama rinda Kido sangu cha manyanga chila katia ulimu kogo wawo Kanda wa mbinyeshini huko Umusu jaji agara gara Uwaliji zumura aliwezi Azara wakani kikomishi Ah, nacho Karawai, nono Mbukira mijira tute Narembu ze chumu mbukira nisa nisa Nanji ni marakumva Amaze kutomba kakuria
nje ndi gukora yindi bravo umva ikintu bigiye kugenda rero ugomba kugenda ukinginga boni ukamubwira kuguherekeza kwanyu kwanyu cyangwa uko noneho ni mumara kugerayo muzahita mukorera yubukwe uzaze byarangi nzafatanya na Fatuma tugukorera yubukwe mama uko bone sasa byemera usa mwinjire umwishinze ko umugenzi ute umwinginge kugira ngo guherekeze uzanamubwire ngo muzagenda n'indege izabageza ikanembe mu buryo bwo gutembera indege nzahibishyurira genda ibintu birakomeye ninkiga ya maheri yo kugira ngo azashinduke ibyararangiye kandi karashobotse Toni nono ntabwo uramenye Toni Cecile ntabwo ndakumenya ariko kugeza ubu ndashaka kukumenya ndashaka kumenya ngo ruzine ninde Hamagaye se n'inyitabe n'amahoro sha nukumba barira kubera yuko nari nayumvishije andi makuru yawe nimeza naho mwebwe mumeze mboni hari ikintu cyangenzaga ninje kugusaba nigiki mfite mama wacu turi Cyangugu yifuje ko twamusura tubanyemera tukazajya kumusura Rose mu by'ukuri muri iminsi sinzi ko byakunda kubera yuko mfite akazi kenshi ndagusabye w'impakanira tuzagenda n'indege njye nzagusimbura mu byiza y'akazi kawe okay ndaza gufata umwanya mu bitekerezo ni numva ari ngombwa ndaza kukubwira oya Boni wumbwira kubitekerezaho bikore ku bwo bisumbuye kunkunda bikore ku bw'urukundo rwacu Rose karam nta kibazo tuzajyana ngaho genda witegure Nu, ndabona igihe kigeze kongere mu rugo mbashe kwitegura nta kibazo rwose Narishimye cyane. Giye nabara gutanze.
Nisi numva ku mutima wanjye nishimye. Ariko ngo hari ijambo ushaka kuzakubwira. Karama! Mbureka gato njye. Rozime, uramera nabi sibyo? Karama! Uzi ngiye kujya icyangugu gutembererayo. Mayanga. Ugiye kwikize kandi? Ahize ubwawe ntuzanagenda wenyine. Birumvikana kuko nzajyana na Rosine. Kuko hari nyina wabo babayo badusabye ko twajya kumusura. Ntabwo mbone. Wizera kuri Rosine? Cyangwa cyagendera kuri bimwe bya kera? Shapita uzi ngiye gutyo mba. Nindenze. Uri mukobwa. Ntabwo ndamwizera. Kene kugira ibimenyetso amenye ko mufite ariko kugeza ubu ndafite ibimenyetso sineme sindaye nizera ko ari we cyangwa atari we bonje kankore iki uriya ntage Rosine iriya ni imitwe yakozwe na nyina na Rosine kugira ngo urungwe Rosine umwegukane Peter tuteka nibaza ko ibyo uvuga utabizi Banza ugiye ushaka ibimenyetso numara kubibona uzagaruka umbwire kuko kumbwira udafite ibimenyetso ni nko gutakaza igihe icyakora nanjye uwo nzabona afite agafoto namuhaye akambwira n'amagambo namubwiye turi kumwe ndimumuha agafoto ubu niwe nzemeza ko Rosine ariko ngo biragoye kubyemera gusa mba numva ntako gakino kandi Rosine umuterete kandi azakaho namara kumwe ibyo bimenyetso zabihabona kandi azabyemera ahangaha cyane niba hanze ariko hano ese ni ibindi Sikam ngiye kujya icyangugu na Rosine gusura nyina wabo bayo ariko Boni kuki utumva urajya icyangugu hasi kuki utumva ko haba hari undi mugambi ubyihishe inyuma utari mwiza umuryango wabo w'inshuti yawe harimo ikibazo cyane ko ari umuntu twitegura kubana kandi uwo mwana
Ntabwo uri bujye kwiga uyu munsi? Ntabwo uri bujye kwiga? Ndakeye. Ubwo bibaye saa ngo wenda igice? Reka nimugoroba. Aho warayihuye? Mama. Naraye nje bwije nibagirwa kukubwira. Uzi ko mbona yemeye. Arwara cyari ikibazo. Erega nakubwiye. Uriya niwe mugabo wawe. Ni nawe muzashyingiranwa pe. Ni ikihe kibazo? Mama uzi yuko. Cecile asigaye aba kwa Bonne. Reka da. Cecile? Urugamba rurakomeye rero. Ngomba kugira icyo nakora uriya mugore atari yagira icyo ababwira ngo batahe umugambi wacu. None se mama, Cecile ko ari umukozi ahuriye n'ibyo kwa Bonne. Mwana wanjye hari icyo nakubwiye. Wari uzi ko uriya mugore ari nyina wa Rosine? Abantu bazi ko yapfuye ariko ariho. Ntibirahaguye. Ntabwo ushaka kwivuga kandi abantu bose bari bazi yuko yapfuye. Ubwo urumva yuko rero tutagize icyo dukora yahita avuga ibanga. None se Rosine arabizi kuri ari nyina? Reka da, Rosine ntabwo abizi. Rosine ntabwo azi kuri ari nyina. Yanze kubivuga aracyahisha ibanga. Nese mama ni ukubera icyo uriya mugore adashaka kwigaragaza. Nanjye ntabwo nzi impamvu adashaka kwigaragaza ariko tugomba kugira icyo dukora mbere yuko yagira icyo asohora. Mama, mu gushaka icyo wakora kuko numva ibintu bikomeye bazagira aho katuvumbura ugasanga bidukozeho. Urugamba rurakomeye ariko njyewe icyo ngiye gukora ugomba kubana na Bonne byanze bikunze. Uriya mugore ngiye kumwirukanisha. Umurare ntabwo tuzatsindwa. Ugomba kuba uwa Bonne byanze bikunze. Ushaka uburyo warusaza cyangwa bidukora? Wowe wigira ikibazo byo kujya ku ishuri. Bideze sanya shushu turi kwitegura se ushagira vuba ntuzi ko turi buhaguruke mu kanya. Ok reka nze noneho mwitegure tugende. Ndishimye, gusa nyine nzi ko twakora tugiye gukora mu rugendo turi mu ndege. Nanjye ndishimye cyane kandi bugendane nawe. Kanze nitegure nze tugende. Ok, thank you. So. Inzahura Buzima Company Limited ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara. Kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisaidira ndetse n'abikinishije twawushyize kuri promotion. Abadamu nabo twabashyize igorora hehe n'ibibazo by'ama infection impumuro mbi kubura ubushake yewe n'iby'amavangingo. Dore ko ibyo byo byakemutse kera kuba tumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina ni imbatura mugabo ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye nta ishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye kuko iriyariye mu kongera imbaduko naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa ubabara umugongo uzunga isereri cyangwa se ubabara